Tubahe ikaze bafana b'ikipe ya Rayon Sport. Gusa ntabwo bisanzwe ko amakipe yajya arwanira umutoza, ariko intambara irarimbanyije hagati y'umutoza wa Rayon Sport wamaze kuba babisinyira, Haringingo Francis. Ikipe ya Kiyovu Sport yarayifitiye amezi asaga 2, gusa ntabwo agiye ayarangije. Haringingo Francis mwamaze kubimenya ko yamaze kuba agera mu ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport ku munsi wo ku wa mbere agomba gutangira imyitozo mu ikipe ya Rayon Sport, agenda anagura abakinnyi bamwe na bamwe basa nkaho bari baraflopinze, agerageza kubatyaza. Naho mu ikipe ya Kiyovu Sport, kubera yari abafitiye amezi 2, ngira ngo ni inkuru isa nkaho ikomeje guteza impaka. Ikipe ya Kiyovu Sport yakomeje gukanira iti: "Ese uragenda ugifite amasezerano hano?" Haringingo nawe ati: "Se ko namaze gukora kontara mu ikipe ya Rayon Sport, ubundi ibindi ni ibiki?" Kandi muba mubizi neza yuko umutoza iyo ashoboye aba ari imari, kandi agomba kujya mu ikipe yifuza, kandi nta nubwo umuntu yabuza freedom umutoza kujya ahantu ashaka. Rero intambara ikazamo gute? Umutoza wa Rayon Sport nyine, ubwo tumubara nka wa Rayon Sport, Haringingo, we mu kujya muri Rayon Sport hafite gahunda y'uko gahunda ari ibikombe, akagerageza kureba bariya bakinnyi, akaretusha nyine bamwe akabashyira mu myanya yabo, noneho akajya gutangira akazi mbere, noneho kuryo FIFA series yarangira akagira ute, akaba yahita akomerezaho umukino bazakurikizaho muri Rayon Sport. Noneho uyu nyuma ya FIFA series azatoza ari umutoza mukuru game izahita ikurikira. Noneho ikipe ya Kiyovu Sport nawe muri ubwo buryo igakana ati: "Oya, wowe ngwino utangire imyitozo, abakinnyi bavuye mu kiruhuko, ukomezanye nabo, ibyo byo kujya muri Rayon Sport ntitubikozwa." Hari habanje n'amakuru ko ikipe ya Kiyovu Sport ishobora no kuba yajya kurega, ariko biza kurangira bitabayeho. Gusa nta nubwo turamenya decision. Gusa nibikomeza kumera gutya, bishoboka yuko ikipe ya Kiyovu Sport yakomeza gahunda yo kujya kurega. Ubwo muri Rayon Sport boho nta kindi, gahunda n'umutoza kuba yarahageze, icyo bashaka ni imyitozo. Ubwo rero niba ikipe ya Kiyovu Sport yarahisemo nayo kwandikira umutoza ati: "Ku wa mbere uzaze gutangira", urumva birateza impaka. Noneho tukiri muri siporo, gahunda ihari ni iyihe? Rayon Sport ni umutoza namara kuhagera agatangira, abazaba bamwungirije ninde? Ni uwo bita Dusenga Shafi n'uwo bita Romami Marcel. Urumva yuko ikipe ya Rayon Sport igiye kugaruka ku rundi rwego. Abafana ba Rayon Sport, tubibutsa kora subscribe. Niba uri umufana wa Rayon Sport, kora subscribe. Ikipe yawe tuzaba tukwaupdatinga ibiba bigezweho. Gusa urabizi ko mu bantu twabreakinze inkuru ya Romami Marcel, tukabreakinga inkuru ya Romami, donc mu Romami Marcel ko ari uzawungirije Haringingo, tukabreakinga ko Haringingo Francis yasinye muri Rayon, nitwe mu bantu ba mbere twayibreakinze. Ariko nk'abafana ba Rayon Sport, ubu ntabwo ukwiye kugenda udakoze subscribe kugira ngo tujye twaupdatinga nta n'indi kipe yose turabaupdatinga. Rero intambara ikaza hagati y'umutoza na Kiyovu, ivuga ko mu gihe udashoboye kuba wagaruka ugakomeza imyitozo, habaho icyo bita nyine kurega. Gusa sinzi icyo kirego uburyo cyagishingiyemo. Gusa nyine birumvikana, nk'umukoresha abasigaranye amezi 2, noneho uwo bita Haringingo we akavuga ati: "Ese turabigenza ute? Turaguha amafaranga, turaba donc njyewe ubwo namaze gukora contrat muri Rayon Sport, ndabaha amusubiza amafaranga y'amezi 2 yari asigaye." Ubwo biterwa n'umushahara muri Kiyovu Sport bamuhembaga. Noneho ubwo azahita avuga ati: "Okay, umushahara nari nsigaje ni uyu nguyu, nkubahereze nigendere." Gusa nk'ikipe ya Rayon Sport nayo kuba yaramuzanye, yarebaga nyine umutoza uri gutrendinga. Twabonye ukuntu umutoza wa Kiyovu. Ubwo nyine ari Haringingo yapfundikanye ikipe ya Kiyovu Sport, akayizamura on top, none yita kuba amuha kontara. Gusa muri habanje no kuba impaka ngo ni miliyoni 2, ngo 3. Gusa nyine ngira ngo amakuru ari gucicikana, ashaka kuri miliyoni 2 bazajya bamuhemba. Urumva ntabwo wakanga kujya gufata urwo rwita nyine ni urufito, urufito rwa Kiyovu Sport, ntiwarufata wirengagije ayo madolari ya Rayon Sport. Ubwo rero nubwo hagiye havugwa abandi bari kuza kumukorera mu ngata, byararangiye, wowe byamaze kuba confirmed n'undi bidasubirwaho, umutoza wa Rayon Sport agomba kuba Haringingo. Naho mu ikipe ya Kiyovu Sport bo no kuyadabuta bagashaka uwundi. Ubwo naho tuzaba updating uwo ikipe ya Kiyovu Sport iri gushaka, ariko n'ubundi ni ukubyimbya umutwe ku busa nyine, ntabwo byamaze kurangira. Kandi umukoresha ashobora kureba ahantu akabona hari inyungu, akavuga ati: "Ya, niho ngomba kugenda." Rero nshuti zacu, bafana banjye, nyine mukorere subscribe nanjye nyine mbashe kuzamuka. Nta kindi kintu cyanshimisha iyo nkora video nkabona irazamutse. Bafana ba Rayon, video iyo nakoze ikiganiro cyanyu mbona hari uruhare mwakigezemo rwose kikazamuka, mukoreshe kora share, nanjye nyine kuri njya nkora ikiganiro kuri Rayon Sport mvuga ati: "Abundi aba Rayon ni aba ngaba." Na APR naho nzajya ngerageza nkore ndebe nyine naho uburyo bigaragaza. Turabashimiye, gusa nyine mukomeze kubana natwe. Sawa, ciao.